Bashobora no kutazacyitaho, ariko nabitanzeho iki kiganiro mu rwego mpuzamahanga i Bonn mu Budage, Bonn kwa Beethoven wahimbye indirimbo yihuza ubumwe bw'Uburayi, y'ubumwe bw'Uburayi. La, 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 la. Ye, ngaho natanze ikiganiro aho ngaho mu rwego mpuzamahanga kuri muzika yacu, barabishima. Uzavuga ngo ntacyo bivuze ni biramureba. Ni urugendo. Biramureba. Yewe ndishyutse, ndarangije. Ubwo nzabivuga, nzabisubiramo niba ngihumeka umunsi wo kumurika igitabo. Ni ukuvuga urugamba rw'intwari. Ahereye ku karirimbo kariho kera k'igihozo, k'igisingizo, twagashyize mu gatabo kitwa Turirimbe. Ndakwereka amabango yose y'iyo ndirimbo ariho. Urumva, amabango yose. Si impamvu, niyo mpamvu nta muri kiriya gitabo Patrimoine musical ntari gushyiramo amabango yose, kuko ikigamijwe ni ugusesengura kamere ya muzika yacu, ntabwo ari gutanga amagambo. Amabango yose y'iyo ndirimbo ari mu gitabo, bisubiremo, ari mu gitabo Turirimbe cyo muri 58. Turirimbe. Muri 58. Ye, none nashyizemo urutikira rero ndanga injyana ya bitanu by'umunani. Mwe mwiboneye urw'intwaro, urw'inziza, bahasaba cyoreba rutikangura, rw'inziza nihibeza imanamikore yaharuye, urw'inziza bahasaba nawe hari mu rw'intwaro, rw'inziza nibe. Bigakomeza. Iyo baririmbaga rero bamaze gutsinda, bakajya mu kibuga hagati, abakinnyi basimbuka barishimye nyine ko batsinze. Mwe mwibone ibyo twabayemo, twabonaga, ntabwo ari amabwire. Bityo n'Amagaju, ubu ngubu hari Amagaju, ariko Amagaju ni ikipe yo muri Cyanika hariya muri Nyamagabe. Byari biyobowe n'umutware Rutaremara shefu. Noneho Amagaju nabo bamara gutsinda cyangwa ikibishimye babe Amagaju yateranye n'ibihogo bigo b'intara hamwe n'ibindi. Izo ndirimbo ziriho, muzabikurikirane. Reka ndebe urundi rugero rw'indirimbo y'ubwoko cyangwa wari usezereye ariko. Oya, ahubwo turimo tugira Kuko hariho indirimbo, urugero rw'indirimbo rw'imbyino nako y'umushagiriro. Nyiratunga yaratumye ura mama ngo batoya ntibagapfeye, umva zaza zigira ku muni niye, hora mama ku muremure wa ngoma ye, umva zaza n'ibindi. Ibyo rero nkaba nkubwira amateka yayo, kuko ubundi yaririmbwaga yanyuze iw'umutware umusushefu wo muri Nyaruguru. Hanyuma rero uwari wasaga n'urerwa n'uwo mutware witwa Canisius Mudenge, ubundi icyo gihe yitwaga Protogène Sebutoga, Protogène Sebutoga. Noneho twarabanye mu seminari nkuru mu Nyakibanda, ari mu mwaka, imyaka 2 inyuma yacu. Bumva turi icyiciro kimwe, itorero rimwe. Noneho we ari i Kibeho yigishwa na Padiri Alfred Sebakiga, amushyiramo uwo muzika ari umwana. N'iyo ngiyo rero. Akaba yarayumvise aho ngaho iyo Nyiratunga. Noneho avuye musi turayandika hagati aho amanota iri mu gatabo turirimba. Noneho wavuye mu bafaratiri mu seminari nkuru ya Kibanda, ajya gukora kuri Radiyo Rwanda Burundi i Bujumbura. Kuri iyo Radiyo Rwanda Burundi i Bujumbura rero aza kuririmbamo iyo ndirimbo Nyiratunga yaratumye. Noneho kubera radiyo, iyo ndirimbo irakwira, iramenyekana. Hanyuma abashishura barashishura. Ngibyo amateka y'iyo ndirimbo yo gushinjagira, y'umushinjagiro. None se Profesa, nk'inzobere mu bya muzika, inzobere muri muzika nyarwanda n'izo zo hanze, turagira ngo mu gusoza ikiganiro mutange ubutumwa ku bafite inyota yo kwinjira mu buhanzi bwa muzika. Ubutumwa? Urambaza gutanga ubutumwa? Urumva ko impanuro ituma Ntabwo nahanura abahanzi, yewe ndakuze. Mbere na mbere ndahanura abashinzwe umurage, nibyo. Njyewe ndakuze, reka mbahanure, nimuhugukire umurage, kuko umurage wacu udahinyutse, ntabwo ugayitse. Ari mu buvanganzo turi dufite aho duhagaze. Ari muri muzika dufite uko duhagaze muri muzika gakondo, kuko amahirwe ibyafashwe mu byuma n'ibiki birahari. None maze kwandika igitabo, kuko amahirwe igitabo kibisobanura sisitemu uko iyo muzika yari iteye, ku buryo mu ndirimbo yumva narize muzika kubwo amahirwe, n'ubwo wavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo cyangwa ibindi imuhira. Hanyuma ndiga, ngira amahirwe kwiga muzika mu seminari Kabgayi, hariya théorie ni amahirwe. Ndiga muri make, ndekeraho no kubitindaho. Ndiga, ndigisha, ndahimba. Nahimbiye indirimbo Amarembo y'u Rwanda, narikubwiye ahari, narihimbye muri 57. Ni iyanyu Amarembo y'u Rwanda? Yaririmbwe Amarembo y'u Rwanda, barayishishuye. Barayishishuye mu Bwongereza. Ariko hari aho muri 59 mpimba indirimbo yitwa Mutanguha, ariko 71 yanditse mu gitabo, nzayikwereka, cyo muri 71. Nayishyize kuri annexe. Hariho aho ngira nti: "U Rwanda mu ishema muri Afurika, ubwo wabaye isonga, baza gusange nta susumira, ubwo wabaye indatwa mu bihugu muri kumwe, urakomeza uwo mwanya wakugize ngombwa ku rugamba, maze igihe cyo gutara muzi twe mutanguha mu bihugu byose mushyize hamwe mwitsa." Iyo yari yitwaga ngo iki? Iyo ndirimbo witwa Dominique Ngirabanyinya yarayikunze, iri mu majwi ane, mu majwi ane, yarayikunze ayishyira no muri fanfare. Okay, byiza cyane. Wenda Izina wenda ryayo? Sozerezaho. Izina ryayo? Mutanguha. Umutango. Mutanguha. Twaririmbye Chœur International, warayumvise? Chœur, korali yitwa Chœur International. Naturirimbira Ku Marembo, iya mbere yanyu mwaririmbye, igihangano cyanyu cya mbere mwaduha. Ntabwo ariyo ya mbere nahimbye. Ntabwo ari iya mbere, no, nk'iyo ngiyo Dushaka iya mbere. Nk'iyo ngiyo ndirimbye agace karangiza. Amarembo y'u Rwanda. Oya, iyo mwahereyeho ni Amarembo. Iya mbere na mbere natangiriyeho Mariza mu ndirimbo. mpimba ntabwo ari Amarembo. Amarembo niyo muri 59, ndi mu myaka 24 n'itanu nk'ibyo. Naho iya mbere na mbere nayihimbye mfite imyaka 13. Dushaka kuyumva niba uyibuka. Iyo ngiye se ko Ko wigaga nko mu wa kangahe? Ndakubwiye. Umwaka wa kangahe? Ku myaka Nari 10. Nari ndangije umwaka wa mbere wa seminari, tugiye mu kiruhuko. Nahimbye ndi muhira mu kiruhuko. Bwari ubwa mbere abaseminari bajya mu kiruhuko imuhira. Ubundi ntibyabagaho. Tugeze imuhira nuko ngeraho ngira urukumbuzi. Ni indirimbo y'urukumbuzi. Nayo yanditse uko yakabaye mu gatabo Turirimbe muri 58. Turirimbe amagambo yose ni y'urukumbuzi, yitwa Abana b'Iwacu Muraho. Bana b'iwacu. Ndi mu myaka 13. Urangije umwaka wa mbere seminari mu biruhuko. Ya yindi nyine biba bitangiye Turirimbira yo ndirimbo kuzamuka. y'urukumbuzi, ko ari amateka. Amaze umeke gato. Icyo gihe nari mfite ijwi nyine cyane. Cyane. Byarakomeye. Naho ubu ni kandi ni Inyarwanda y'urukumbuzi, kandi nkarimbamwo n'ako gace ndirimba. Rwanda, bana b'iwacu, bana b'iwacu, muraho, mumeze mute? Muze mwese dushirane urukumbuzi, nimuhuze bana b'iwacu. Nyir'ubutwari, imbaraga n'ishya, nabishyingure neza mu mitima yacu yabitazuriwe. Duteraniye hano dukurikiye icyakiza urwo dukunda, ndetse tutishisha tunabyeruye rwose. Bana b'iwacu muraho, duteraniye hano dukurikiye icyakiza u Rwanda dukunda, ndetse tutishisha tunabyeruye mu gihe cy'ubukoroni. Mfite ishema ryo kuba nararimbye ibyo gukunda u Rwanda mu myaka 13 mu gihe cy'ubukoroni. Murakoze cyane, ayo mateka. Si warangiriza aho ngaho? Yego, murakoze. U Rwanda cyane. Ni rukuru, ntuzaze kunyigisha kurukunda. Ndanyuze. Urumviza aho ni ibya kera. Ku myaka 13. 13 ndaririmba urwo urukundo rw'u Rwanda. Nawe kurikira n'indirimbo naririmbiye seminari nkuru ya Kibanda, indirimbo y'ikigo cya Nyakibanda iriho yitwa Nyakibanda Kibaya Cyiza. Amagambo amwe atangira ni aya yahimbwe na Bernardin Muzungu twari kumwe. Nyakibanda kibaya cyiza, uzi icyo utunze urusha imirambi, si amaraba arenga impinga, ni amaribori yarezwe n'abadakemwa. Iniki z'imihigo seminari, utwereke urupangu kiri ihangiro. Ihangiro naho abaseminari ba mbere bagiye kwiga muri Tanzania, mu gace, mu gahugu kitwa Ihangiro. Twereke uruhangu ukiri ihangiro, nidusanga warabyirutse uri ihangu, turatumuhereye umurenzi hirisi wakoreze. Ihangu ni izuba rikaze rya rindi rya saa sita rimena imbwa agahanga, yaryita ihangu. Nidusanga warabyirutse uri ihangu, turate umurenzi hiriti wakuretse. Umurenzi Hiriti, Musenyeri Hiriti warwanye ko hajyaho seminari n'abapadiri kavukire. Aba bamwe mu bapadiri n'abazungu bene wabo barabimwangira. Ibyo ni ikiganiro ukwacyo, ariko iryo ndi ya seminari, naho seminari Nyakibanda, Nyakibanda, Nyakibanda kibaya cyiza, inka nshyire hejuru gato. Nyakibanda, Nyakibanda kibaya cyiza, aho uzi icyo utunze urusha imirambi, samara barenga impinga, n'amaribori yarezwe koko n'abadakemwa. Ni Kizimihigo seminari. Hanyuma ni intero, indi ntero iri ukwayo, nongeyeho n'amagambo n'ayanjye. Abariyo mu mahanga ngaho Dusoze, batangiye gushyiramo neza bya bimashini byabo. Nibeshye nko gucurangira abubatsi, ntabwo ari abahetsi abamufunze, wenda icyuma cyabo simbizi niba bajyanye, ariko wenda nagahe gatoya. Nashyizeho, nongeyeho ibango, amagambo yanjye. Abari mu mahanga bahindukije amaso bati: "Rwanda hama, turakuzi, turakurasanira, ganza ganza uri ntayoberana." Ibyo wabibwira ubutumwa uha abajya kwiga mu mahanga. Abari mu mahanga bahindukije amaso bati: "Rwanda hama, turakuzi, turakurasanira, ganza ganza uri ntayoberana." Ubwo turi muri 55, niho nahimbye iyo ndirimbo. Bari baragiye kwiga imahanga icyo gihe. Mvuga kubi amateka y'abaseminari ba mbere bagiye kwiga muri Tanzania bigitangira. Ariko urumva ako gace wakabwira, reka nkakuririmbira ahubwo. Abariyo mu mahanga bahindukije amaso, agashyire hejuru gato. Abariyo mu mahanga bahindukije amaso bati: "Rwanda hama, turakuzi, turakurasanira, ganza ganzuri ntayoberana. Nyakibanda, Nyakibanda kibaya cyiza, aho uzi icyo utunze urusha." N'ijwi rya kabiri. Urumva? Biragaragara ko ni ibya kera. Ari ibya kera. Ni ibya kera, ntibazakubeshye. Si urwiganwa, si iki gukunda u Rwanda. Iki gihugu cyarakunzwe, si jyewe, cyakunzwe na benshi, abahanzi, abivuga, abaririmba, abayiki, byose rwarakunzwe. Rudahigwa, Mutara Rudahigwa, yaravugaga ati ni gatoya, agahugu gato, ariko ni isaro. Petit pays. Murakoze cyane, Porofeseri Gamaliel, ubutumwa bwiza muduhaye. Dusoza ikiganiro, ikintu cya nyuma turasohoka hanze dufata agafoto k'urwibutso. Ntabwo nabikereye, sinambaye amakositimu, sinambaye amakositimu yabirwe kuba mushobora kumva nk'ibyo, kuko ni amahirwe kuba ngihumeka, n'abanye nabo batabarutse tukabyirukana n'iki n'iki, naramenye benshi byinshi byinshi ari muri rubanda, mu Banyarwanda, mu nzego zose narahabaye. Ntacyo rero wambeshya, wankangisha ibiki, hose ndahazi, hose ndahazi, siniwe nahavuga. Isaka tugere hanze dufatire agafoto k'urwibutso, mpamagara imodoka tutahe. Murakoze cyane. Ebyiri impanuro, ariko aho natangiriye naho urumva uburemere bwaho, yaba ashinzwe ibi ngibi bibamije Minispoc yasimbuwe n'ibi ya culture igenda itembera, n'ubu iracyatembera, habayeho ariko none n'inteko ejo bundi hazajya ibindi, ariko n'abo ngabo bashinzwe uwo murage tubashiturira, ntitugosorere mu rucaca, ntabwo bikwiriye, ntabwo bikwiriye, kuko twagize amahirwe bagize ibyo batugezaho abakurambere. Bimwe uzabireba kuri YouTube iby'umurage, ngerageza bindi bitari n'ibi birimo muzika irimo, ariko harimo n'ibindi by'umurage. Noneho abo bakunze kuvuga ni urubyiruko, mu rubyiruko narubwiza wenda umugani, ntangira umugani ko nta kubona ishitamba ngo ute n'urwo wari wambaye. Ishitamba ngo ni ibigezweho, bigezweho ubuhanzi, ndabikurikira by'urubyiruko ngo injyana yo muri Nigeria, ibiki ibi n'ibi, cyangwa imyambarire n'ibi byose n'ibi, ariko iby'iwanyu ukabikora na zero. Kandi ibi mbisubiremo, nabivuze ubushize, urukerereza rwaragiye rukabona ibikombe, n'abariya nkaba Umwari Fanny nawe wahimbye iriya ndirimbo nziza, rweza rw'u Rwanda, mu ijwi ryihariye nakunze, narivuze muri kiriya gitabo, ni uzamuke urwego rwihariye rw'ijwi, nabyo biri nk'ibyo byose, nta kubisuzugura ngo ntacyo bivuze. Urahera he? Urahera he? Utagira aho ahera. Urubyiruko rukajya mu bigezweho, ni byiza, ntabwo ari bibi, ariko ndetse rukarenga ibyo bigezweho, rugahanga aho gukoporora, aho gushishura, rugahanga. Ariko bizarushaho niba uhanze ufite aho uhera. Icyo gihe niho hazashimisha abagukomokaho n'abazava ishyanga, bati dore umwihariko w'igihugu, ka gahugu gato. Ka gasaro ko muri Afurika, nk'uko nabirimbye muri Afurika, ubwo wabaye isonga bazagusange nta susumira, ubwo wabaye indatwa mu bihugu muri kumwe, urakomeza uwo mwanya wakugize ngombwa ku rugamba, maze igihe cyo gitaramo uzitwe Mutanguha mu bihugu byose ushyize hamwe. Ngibyo. Murakoze. Ngibyo. Noneho bikagombye gusabya ko ari amashuri ngo ya muzika, ariko batazi yo muzika gakondo icyo ari cyo, icyo ari cyo, ibiyiranga ni ibiki biyigize. Bajya bakora ibiganiro nk'ibyo bakabazanya abanyamakuru n'abo bahanzi, ntihagire utanga igisubizo. Mbumva nibereye iwanjye bikarangira mu mpaka, igisubizo rero ngikiriye. Bashobora no kutazacyitaho, ariko nabitanzeho ikiganiro mu rwego mpuzamahanga i Bonn mu Budage, Bonn kwa Beethoven wahimbye indirimbo yihuza ubumwe bw'Uburayi, y'ubumwe bw'Uburayi. Ngaho natanze ikiganiro aho ngaho mu rwego mpuzamahanga kuri muzika yacu, barabishima. Uzavuga ngo ntacyo bivuze ni biramureba, biramureba. Yewe ndishyutse, ndarangije, ubwo ndabivuga nzabisubiramo niba ngihumeka umunsi wo kumurika igitabo. Ngibyo. Yazaba ugihumeka, kandi ishuri rya muzika naryo twarinyuzeho, ariko ndiganira yenda ndoma. Twaganiriye na Popo diregiteri waryo, ntabwo abanyeshuri babaho badafite aho bakomora inganzo. No kwa gatanu hari ikiganiro cya muzika gakondo, nibura isaha, ikiganiro cy'isaha imwe mu myaka bahabara cyangwa mu masaha nibura, ariko barabizi, baranzi, ariko ntacyo bitayeho, ntacyo bitayeho mu cyubahiro mbagomba, ariko ntabwo babyitayeho, ntabwo babyitayeho. Kandi ahandi bariya mu Burayi bagira umunsi mukuru mu byo bita festival wo kugaruka ku by'iwabo bya kera, bakambara n'imyenda yabo ya kera, niko kera bambaraga. Festival mu karimba, festival n'ibyo nabayeyo ndabizi, bakagaruka ku bya kera. Abashinwa bafite iminsi mikuru ibibutsa ibyabo bya kera, Abajapani, abahehe hose, ziriya za Koreya ndabizi, ndahazi ko nagiyeyo ntumiwe nka profeseri uri Koreya Pyongyang, ntumiwe nka profeseri w'ibindi bitari muzika. Ngibyo.